Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si isashimwe bene data uyu ni wa mwanya wacu mwiza wo kumva ijambo ry'Imana kandi n'umwanya tumenyereye n'umwanya dukunda kubera ko ijambo ry'Imana rifite agaciro cyane ijambo ry'Imana rirakomeye tugomba kurikunda kandi Imana ibahe umugisha kubwo kurikunda kuko ngira ngo tuba twaje mu nzu y'Imana Imana yaturaritse ikaturarika nk'umubyeyi kubera ko ibifite ishaka kutubwira nibyo tubonatwe tuba dufite ibyo dushaka kuyibwira kuko ni umubyeyi ni ukuvuga rero ngo Imana ibishaka ko dusabana turavuga ikumva ni Imana yumva rero ibishaka ko nayo nivuga twumva Imana rero ibaho umugisha kuko icyo mwamaze kukimenya kuba muza mu nzu y'Imana kuba muza mu materaniro nibigaragaza ko mwamaze gusobanukirwa neza uruhare rw'Imana mu buzima bwacu by'Imana dukorera cyane cyane n'uruhare rw'ijambo ryayo mu kutuyobora rero mwagize neza kuza Imana ibishimire intambwe zose mwateye muza mu nzu yayo Imana izibahere umugisha kubera ko tugomba gukurikira Imana gukorera Imana mu gihe gikwiye n'ikidakwiriye mu gihe cy'ubukonje nk'uko ntiduhere mu nzu ahubwo tugatera intambwe tukaza mu nzu yayo Imana ibagirire neza rero Imana yampaye ijambo tuganira kuri uyu munsi ni iminota mikeya nyine mwihangane kandi turagubwa neza ijambo ry'Imana ritugwa neza ijambo ry'Imana riratunezeza kandi ibyo tugenda tubona cyangwa twumva biduhamiriza neza ko ijambo ry'Imana ari ryiza nashyize ku mutima kuri uyu munsi reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuri Imana igira neza Imana idukunda urukundo rwinshi Imana iturinda Imana itwitaho Imana itarobanura ku butoni Imana ibera hose icyarimwe umukozi w'umuhanga turagushimye ariko wadushoboje kuza mu nzu yawe kuri uyu munsi Mana tuguciriye bugufi kugira ngo icyubahiro kibi cyawe ibyatanguse byose rero wabanye natwe wakoze tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ryawe Mana duciye bugufi mu mitima ijambo ryawe rigiraho dukora naho ridushyitsa nawe ngiye kurivuga nshiye bugufi ntabari njye ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro ngwino rero duhana umugisha n'abatwumva ndetse n'abazatwumva nyuma Mana ijambo ryawe rikomeze gukora imirimo mu mitima ya benshi kandi icyubahiro kibi cyabihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen rero Imana yampaye ijambo mu by'ukuri navuga ko dusanzwe tuzi ariko nkuko tubimenyereye kandi tubizi tutabishidikanyaho ijambo ry'Imana ntabwo risaza ijambo ry'Imana n'ibyo kurya ijambo ry'Imana ntabwo rituramira ijambo ry'Imana ntabwo turyinuba ijambo ry'Imana ntabwo tuba gukirigarutse oya ijambo ry'Imana n'ibyo kurya ni ukwanga ibyo Imana iba yatugeneye niyo ibitegura kandi ntabwo rimanukira gusa rero reka turitega amatwi turasoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice ni cya 12 turahera ku murongo wa 28 tugende ku murongo wa 34 reka tuhasome mu izina rya Yesu mutwe w'amagambo haranditse ngo itegeko rirusha ayandi gukomera nuko umwe mu banditsi yumvise bajya impaka amenya yuko abashubije neza aramwegera aramubaza ati mbese itegeko ry'imbere muri yose ni irihe Yesu aramusubiza ati iry'imbere ni iri ngo umva Isiraheli Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine nuko rero ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose irya kabiri ngiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda nta rindi tegeko rirusha ayo gukomera umwanditsi aramubwira ati ni koko mwigisha uvuze ukuri yuko Imana ari imwe nta yindi keretse yo yonyine
kandi no kuyikundisha umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose kandi no gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda biruta ibitambo byose byokeje n'ibitokeje. Yesu abonye amusubijanye ubwenge aramubwira ati muri kure y'ubwami bw'Imana. Nuko ntihagira undi wongera gutinyuka kugira icyo amubaza. Ari ni ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri twari turizi itegeko riruta ayandi, twari turizi ni itegeko ry'urukundo. Itegeko ry'urukundo ni itegeko riruta ayandi, kandi urukundo nyine hangaha barubwerekanye mu buryo bubiri: gukunda Imana no gukunda mugenzi wawe. Wakwibaza kuki bigarutse? Kubera iki Imana yongeye kubitwibutsa? Hari impamvu. Hari impamvu Imana yongeye kutwibutsa kuyikunda kurushaho no gukunda bagenzi bacu. Ijambo ry'Imana nitabaza, ijambo ry'Imana rigomba kutumurikira. Yesu bamubazaga ibibazo byinshi. Yesu yari Imana. Ntabwo bari bagasobanukirwa ko ari Imana, ntabwo bari bakabitahura neza, gusa icyo babonaga no kwabonaga ari umuhanga. Bakabona ibibazo byose arabisubizanya ubwenge, arabisubizanya ubuhanga, bikabatangaza. Rero nabo bakishimira kumubaza ibibazo. Hari naho bamubazaga ibibazo bagira ngo bamugushemo, bagira ngo bamutege imitego. Abantu si beza. Bakamubaza bagira ngo mu by'ukuri mu byo asubiza havemo ibirego byo kugira ngo nyine bamwicishe, kuko nicyo cyari kigamijwe. Bari bagamije kumwica, ariko ntabwo yari gupfa mbere y'igihe. Nta muntu upfa mbere y'igihe cyo gupfa. Rero nawe mu bwenge bwe, mu bumana bwe, akabasubiza ku buryo nyine nta kosa babona, ntaryo bari kubona. Nuko ubwo rero bakajya impaka muri byinshi, bakamubwira ibintu byinshi cyane. Ni ukuvuga ngo aha ngaha yari amaze gusubiza Abasadukayo ku bijyanye no kuzuka. Arabibasobanurira neza, bumva nyine avuze neza. Aravuga ati se umuntu uko avuga ibintu byose tumubajije ko ntaho atsindwa bimeze gute? Noneho rero baramubaza ati tumubaze, noneho tujye no mu mategeko. Tujye mu mategeko, tumubaze itegeko rirusha ayandi gukomera. Amategeko y'Imana bari bayazi ko ari icumi, bari barayafashe mu mutwe, barayanditse ku gahanga, bayagendana ariko batayakurikiza. Byari ikibazo. Nuko baramubaza ati nani reka tumugerageze, tumubaze itegeko rirusha ayandi twumve, kubera ko tuzi wenda ko amategeko yose angana, ariko reka tubimubaze. Barabimubaza rero, Yesu nyine mu bumana bwe arabasobanurira, ababwira ko itegeko rirusha ayandi ari itegeko ry'urukundo. Gukunda Imana n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Ni ukuvuga ngo muri wowe ugakunda Imana n'imbaraga zawe n'ubwenge bwawe n'umutima wawe, nta buryarya, nta guca ku ruhande, muri we hakaba huzuyemo Imana. Wikunda utayibangikanya, kuko kirazira kikaziririzwa kuvuga ko ukunda Imana, kuvuga ko ukurikiye Imana, kuvuga ko usenga, warangiza ukajya gushaka ubutabazi ahandi, warangiza ukajya gushaka ubujyanama ahandi, warangiza ukajya gushaka imbaraga ahandi, warangiza ukajya gushaka uburinzi ahandi, warangiza ukajya mu bindi, ukajya gukora ubugome ukoresheje ibindi. Kirazira. Aha rero ni ukuvuga ngo Imana irihagije. Imana irihagije, nta bufasha ikeneye. Niyo wenda n'ibyo uyisaba cyangwa se ibishaka kugikemurira ahita abikora ako kanya, si uko iri naniwe. Si uko ibinaniwe.
Njeche yari nyengo itinda kudutabara atari uko yabuze itike, itinda kuturengera atari uko yuzuye ubushobozi, ni isaha yayo bitaragira. Iyo ndirimbo ndayikunda cyane. Rero bivuge ngo Imana irihagije. Sinzi ibyo unyuramo, sinzi ibyo ucamo, sinzi amasengesho uri gusenga, sinzi ibyo uri gusaba, ariko nagira ngo utangarize ko Imana ibishoboye. Imana irabishoboye. Rero bene data, Imana iradusabye ngo twirinde kuyibangikanya. Ushobora kwibaza ngo se none ko mbyumvise se, kandi nzi ko hari aho nayibanganye, hari aho nakosheje nkatandukira, nkayibangikanya n'ibindi, aha nakora iki wakwihana? Ntiwuzi ko watandukira ukajya mu bapfumu, wakwihana ugasaba Imana imbabazi. Niba hari ibyo uzi wakoranye n'abapfumu n'abakonikoni n'abadayimoni, wakwihana ugasaba Imana imbabazi? Kandi si ukuvuga ko utabizi. Niba warigeze guhaguruka ubwawe n'amafaranga yawe n'ubutunzi bwawe n'ahandi wayashakishije n'abaguteye inkunga, ukajya gukora ibikorwa bibi mu bapfumu mu barozi, Imana irashaka ko wihana. Kuko ni Imana yihagije, tugomba gukundisha umutima wacu wose n'ubwenge bwacu bwose n'imbaraga zose n'ubugingo bwacu bwose, Imana ikaba iya mbere muri twe. Ikatubera Imana natwe tukayibera abana, tukayibera ubwoko, ikatuyobora. Ntabwo ibyo turabona cyangwa tutaragera aho byatuma tuyivaho, oya. Nta mpamvu yo kujya gushakira ahandi, oya. Imana irihagije. Kandi nyasaba cyane kugira ngo abantu bahagaze muri uwo murongo wo kubona ko Imana ihagije, abantu batayibangikanya, abantu badatandukira rwose. Imana ijye ibatabara uyu mwaka. Imana izabatabare bene data mwe mutayibangikanya. Imana izabakorera igitangaza bene data mwe mwayinambyeho n'umutima wanyu wose n'ubwenge bwanyu bwose n'imbaraga zanyu zose. Imana igira icyo ikora muri uyu mwaka, kandi mukibone mu izina rya Yesu. Imana idufashe cyane. Kandi ngo iryo tegeko ryo kuyikunda kurushaho, irindi rimeze nkaryo ni ugukunda bagenzi bacu nk'uko twikunda. Aha rero ho birakomeye kubisobanura, biranagoye kuko nanjye uri kubisobanura, nanjye uri kuvuga kugira ngo mpagarare imbere yanyu mpamye ngo nkunda bagenzi banjye nk'uko nikunda. Nabaza nkatekereza ariko gusimbishyira. Imana idufashe cyane. Kuko ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda bisobanura ngo ibyo udashaka ko bagukorera nawe ntukabibakorere, cyangwa se ibyo ushaka ko bagenzi bawe bagukorera nawe ubibakorere. Sinzi uko babivuga hari niba, ariko ni uko nguko birumvikana. Niba udashaka ko mugenzi wawe aguhemukira, wowe kuki wamuhemukira? Niba ukunda abana bawe ukumva abana bawe rwose bagira umugisha, babaho amahoro, bakanezerwa, bakagubwa neza, kuki wumva ko abana ba mugenzi wawe bahura n'ibibazo? Ibyo bishakira iki? Twibaze bene data, ibyo bishakira iki? Niba wumva ko watekana mu rugo rwawe rwose ukaba amahoro, urugo rwawe rukubakika, kuki wumva wasenya rwa mugenzi wawe? Ikibazo gikomeye. Hari ibintu byinshi cyane Imana igaye ubwoko bwayo. Kuki wumva watera imbere, kumva wabaho amahoro, wasa neza, wagubwa neza, hari kumva ko mwene so yahura n'ingorane? Ibyo ni byo Imana iri kutugaya mu gihe cya none. Kwikunda, kwikunda cyane, kumva ibyiza n'ibyawe gusa, ukumva ni wowe uriho, ukumva ibyiza byose byaba ibyawe, umuryango wawe ni wo wamera neza gusa, ukumva ni wowe. Imana idufashe. Ntabwo ariko Imana ibishaka. Imana ishaka ko tubana amahoro. Ibyo byiza ukeneye n'ibyo urabikeneye, kandi Imana ibiguhe mwene data, ariko abyifurize na mwene so.
Nene so nagira umugisha wishime ntubabare. Nene so nagira ingorane ubabarane nawe niko ijambo ry'Imana rivuga. Nicyo bisobanura gukunda kugenzwe nkuko wikunda. Nuko wishimana nawe yishimye ukababarana nawe wababaye. Nuko bisobanura. Ibyo wifuza ko bikubaho rwose byiza nawe ukumvura bimwifurije nicyo bisobanura. Rero muri iyi abantu barikunda cyane cyane ariko Imana iyo ngingo irayigaya. Irayigaya rwose rwose ngira ngo nayo mpamvu ijambo ry'Imana rije ntiridukangura kugira ngo dutekereze. Kandi abantu bajya bakoresha ubwenge. Abantu bajya bakoresha ubwenge mu gukunda Imana, mu gukurikira Imana n'ubwenge bugiye bukora kubera ko hari abantu bakora bahubuka abantu bafata ibyemezo bahubutse abantu bakurikiza iby'amarangamutima yabo gusa ariko burya tugiye dutekereza cyane tugatekereza cyane hari ibyo twakwirinda rero bene data Imana irashaka ko tuyikunda tutayibangikanya kandi ashaka ko dukundana nta buryarya. Mu rwawe ruhande mwene data ngerageze kubana n'abantu bose amahoro. Mu rwawe ruhande utera intambwe yo gukora iby'ijambo ry'Imana rivuze utarebeye ku bandi. Kuko hari umuntu urebera ku bandi akavuga ati bariya baranyanga nanjye ngomba kubanga, barandwanya nanjye ngomba kubarwanya, cyangwa se bariya uriya n'uriya barangana kandi ko yamwanze ntacyo yabaye nanjye namwanga. Tuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Tugerageze kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. N'urugamba ntabwo rworoshye kandi turi mu isi dufashe igihe mu ntambara kandi utsinda unesha. Unesha niwe uzakizwa. Unesha kugeza ku mperuka. Uwihangana akanesha akazageza ku mperuka uwo niwe uzakizwa. Rero Imana idushoboze bene data. Dukunda Imana kurushaho cyane cyane tuyigira iya mbere muri byose kandi Imana izaturengera kubera ko igiye gusenga Imana ukavuga ati Imana muremyi wa byose Imana yanjye Imana ishobora byose Imana iri hejuru ya byose Imana itagira indi hirya no hino ntayakubanjije nta nizaguheruka hirya yawe nta yindi Imana ni wewe wenyine gusa iri kubwira Imana gutyo birayinezeza. Niwe niringira niwe mutabazi wanje niwe nteza amakiriro ntahandi urabizi ko ntahandi ikareba ko ugasanga ntahandi Imana irakurengera. Imana irakurengera rero twirinde kuyibangikanya kuko Imana uyibangikanyije ukajya mu bigirwa mana hari igihe nayo ikureka kandi byagira mu mana ntacyo bizakumarira. Nukuri ntacyo byakumarira. Satani arakoshya ariko nyuma ntacyo akumarira. Arakoshya yagize arakoshya ku Rwanda isi yose ikakota nicyakora nicyashinzwe. Arakoshya akakoshosha akakwereka ibihendo by'akagira gute yagize akagutamaza akakubabaza. Satani ahemba umubabaro. Rero Imana idufashe dusobanukirwe inzira Imana twe kwibangikanya kandi dukunde na bagenzi bacu kubera ko ntabwo twakunda Imana gusa tutareba tukanga abo turi kumwe. Ijambo ry'Imana rivuga ntabwo wava gukunda Imana utabona wanga mwene so muri kumwe. Rero tugerageze mu rwacu ruhande niba hari nabo mfite icyo mupfa mu mwiyunge kugira ngo Imana yishime. Bene Data Imana ibahe umugisha. Mwakoze gutega amatwi ijambo ry'Imana. Ni ibyo tuba dusabwa kandi kwiga ni uguhozaho. Kwiga ni uguhozaho. Tuziga mpaka tuvuye muri ubu buzima tugiye mu buzima bwiza mpaka Yesu agarutse kujyana itorero tuzakomeza kwiga. Rero mubikunde cyane kubera ko Imana na ibonye tubikunze nayo iradukunda cyane. Reka dusenge. Mana turagushimiye kubw'ijambo ryawe ryiza n'ijambo ritwetse ku rukundo ari urwa mbere. Mana utwambike imbaraga zo gukunda kurushaho utwambike imbaraga zo gukunda bagenzi bacu mu gihe nk'iki kubera ko turi mu minsi igoye. Rero dushoboze Imana abumvise ijambo ryawe ubahe umugisha kandi ube kurishyira mu bikorwa
n'abazaryumva nyuma nabo bahabwe umugisha nawe mwami. Reka twese tugukunde kubera kuri Imana ishobora byose kandi izi byose. Reka dukundane Imana kuko nibyo wadusabye kugira ngo icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yesu niwe shuti yawe.